ikaze mu gice cyacu cy'amakuru mu kinyarwanda. Umwana duturanye bagiye babaza iwabo bari bafite imbeba nyinshi, baba baguze umuti w'imbeba bawushyira muri fanta. None amaze uwo mwana ntabwo mbizi, ariko nabonye afite akaji nanjye abarambwiye ngo ni insome. None ndi kumva bari kuvuga umuti w'imbeba wari uri muri iyi nzu n'abandi bawutwaye. None ndi kwibaza uwo muti niba nawunyweyeho ubundi ni ngombwa nanjye mfe kandi ntari uwo muri urwo rugo? Ntabwo mbizi. Ntabwo nyine ngiye gutangira kuvuga amakuru. Abagore babiri bagwanye baravuze, none bagwane baba baragwanye. Abo bagore ntabwo mbazi, niyo mpamvu nanjye najya mvuga ibintu ntazi. Abo bagore ntabwo nzi ngo bapfuye iki. Amakuru yo mu mikino bambaye muri showbiz, umuhanzi yari ari kubwira umukobwa ngo wa mukobwa we genda iyo uyikuramo ntabwo nayirera. None abantu bakibaza umuntu yakuramo indamwa kandi yarabyaye.